Haleluya! Reka dusome ijambo ry'Imana. Ni ibyahishuriwe Yohana tugiye kuja gusoma. Niturangiza tuganire ijambo ry'Imana, ariko ko numva kino gitaramo kizoremera. Nacyumvise kubera ko twagihuriyemo n'abashyitsi bafite uburemere mu ndirimbo. Nkunda abaririmbyi cyane. Ni ibice bitatu. Naje ndahera ku murongo wa 14, ariya musenyeri yahereye, tubone kwika hepfo. Biriya yavuze ngo wandikire marayika w'itorero. Ku umutwe w'ijambo wavuze ngo urwandiko rwandikiwe ab'i Lawodikiya. Wandikire marayika w'itorero ry'i Lawodikiya uti: "Wiyitame umugabo wo guhamya kandi ukiranuka ukuri, inkomoko y'iby'Imana yaremye, aravuga aya magambo ati: Nzi imirimo yawe y'uko udakonje kandi ntubire, iyaba wari ukonje cyangwa wari ubize. Nuko rero kuko uri akazuyaza, udakonje ntubire, ngiye kukuruka." Amen. Mvise Imana iganirije ubugingo bwanje, kandi Yesu icyo ashaka aricyo azakora. Haleluya! Yesu icyo ashaka nicyo azakora. Nanejejwe n'indirimbo nasanze abaririmbyi baririmbye. Sinzi kuririmba kandi sinoririmba rya jwi ryanjye. Uriya mugabo ari aha ngaha, ngaho mba ngiye nko gukoroga ibintu. Ariko umuririmbyi wari uri aha nasanze yaririmba ngo nimba ari Yohana ngo abumbura cya gitabo, kuko arizo nyigisho baduhaye, numva nkoze ku mutima. Uyu mugoroba reka tuganire Yohana na Yesu. Turaganira Yohana na Yesu. Nyuma, kuko dufite iminsi, tuzocukumburira ijambo aya matorero ko ari arindwi. Yohana yabwiwe ngo niyandike ari ku karwa ka Patimo, ariko tuzaganirira itorero rya karindwi, ariryo torero turimo none. Amen. Yohana niwe wanditse iki gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana. Harimo ibitabo bitanu yanditse muri Bibiliya. Yanditse iriya njiri ya Yohana, yandika inzandiko zitatu, urwandiko rwa mbere rwa Yohana n'urwa kabiri n'urwa gatatu, yandikamo n'ibyahishuwe. Ariko igitumye mbabwiye ngo turaganira Yohana na Yesu, kunda Yohana. Yohana mwene Zebedayo, ise ni Zebedayo, mama wiwe bakamwita Salomo. Yohana yabayeho mu buzima bw'uburobyi, yari umurobyi, nibwo buzima, niwo wari umurimo we wa minsi yose. Yari atuye mu mazi, aroba injanga, niyo yari imibereho yiwe. Buriya Imana nayo yanga abashanga. Se ni abanebwe harya? Imana yanga abanebwe. Imana ntizi yahamagara umunebwe. Nawe umunebwe uba warananiwe kwikorera, iyo yomuhamagara ngo azaje kuyikorera iki? Imana ikunda abanyakazi, zihamagara abanyakazi, ikakurebana umwete kubyuka saa 12, ukagenda ukirirwa mu kazi, ugataha saa 12 cyangwa ugataha amasaha agiye. Imana ikavuga ngo uriya mudamu cyangwa se uriya mumama, uwo muhamagara yongorera bitewe n'ukuntu akunda umurimo. Amen. Yohana rero yakundaga akazi k'uburobyi. Yabaga mu mazi buri joro, ahaye afata ifi, ariko kazi gatunze urugo rwiwe. Yesu atangira guhamagara abigishwa, yahamagaye 70, abita abayoboke, akuramo 12 abita intumwa ze, akuramo batatu abita inshuti, akuramo umwe Yohana amwita ngo ni mwanafunzi mpendwa, ngo ni umwigishwa akunda cyane. Kubera iki yamukundaga cyane? Ngo yari yaritegereje umutima wa Yohana, asanga ni umutima. Bwana asifiwe! Imana ikunda abagabo bagira ibanga, Imana igakunda abagore bagira ibanga. Pana ba bandi urimutereramo kera, nawe akaba yaritaye hariya mu ibarabara. Umugore umwe, ababo babiri baza batangira kugamba, se ni ukugamba narya nono, ngo arangize bagamba undi wabo, warangize babwira urya basanze iwe bati: "Noneho ga uzofatire ibanga urihishe." Yama babwira ngo: "Sinonnerwa kuribika, sinorwa ndibika mwananiwe kuryibikamo mu gihe mutaryibitsemo." Ati: "Ubu ngubu ndaritwaye, ngiye kurishitsa." Bakaza basigara bamubwira ati: "Nyabuna tiwo dufatira ibanga twebwe, arya aya magambo tuvugiye hano numara uzoje kuyavuga." Ati: "Keraga nayavuze, iyo mutekereza ko atazovugwa muba mwayakomeje mukayibikamo." Imana ikunda ibanga, ikunda abasenzi bagira ibanga. Semeni haleluya atale sa. Ikunda abungeri bagira ibanga ry'umurimo, ikunda abaririmbyi bagira ibanga, gakunda abamama bagira ibanga. Tikunda ba bandi ngo yavuze ngo bama bagenda. Erega Imana nubwo ivuze ntibiko. Imana hari igihe ikubwira, yakubwira ikakubwira ngo uzogende ubwire umuntu, ntibikubwiye ngo uhagarare hano ku gatuti ngo utangaze ibanga ryanje. Imana yakubwiye, yokubwira yego, ariko ukansanga iwanje ukaza kumbwira ngo Imana yaravuze. Apana ngo wowe ngo Imana iravuze, ngo affiche yawe irasohotse, ngo ngwino hano. Oya, yo si ko Imana iteye. Buriya ni ukwishakira amaramuko. Nicyo cyatumye abantu bahagarara ku gatuti batanga amatangazo. Ariko Imana ngo yageze yitegereza Yohana, ikavuga ngo: "Uyu nguyu muri aba bigishwa banje bose, Yohana ni umugabo noshiramo ibanga ntarigarure." Amen. Bibiliya yarambwiye ngo hari ibihe byinshi Yesu yabanye na Yohana. Nicyo gituma nababwiye ngo tuganire Yohana na Yesu. Umunsi umwe Yesu ngo yitegereza abigishwa be hariya muri Matayo 17, aravuga ati: "Abo bagabo twaragendanye, twarasangiye, twarararanye, babonye aho nigisha, babona aho nkora ibitangaza, babona aho ibimuga bihaguruka, babona aho ibipfamatwi bihumuka, ariko ibitekerezo byabo ntibizi inkomoko yanje. Bazi ko ndi mwene Yosefu na Mariya." Arangiza aravuga ngo: "Aba bagabo ko ari batatu, Petero na Yohana na Yakobo, reka mbazamukane ku musozi wa Elayoni." Inyigisho za Bibiliya zibita ngo ni umusozi w'ihindukiro. Gira nje kubereka uwo ndiwe, nje kubibwira. Amen. Amen. Ngo arabaza, arababwira ati: Ba papa, tugende tujye gutarama," kuko ku musozi wa Elayono habaga igitaramo cya Yesu cya buri gihe. Bibiliya ije ivuga ngo Yesu yirirwaga mu muhana w'Abayuda muri Yerusalemu, aha yavuga ubutumwa bwiza, aha yahagurutse ibimuga, bipfamatwi bihaye byumva. Ngo haba nijoro akabwibwa igakubisa inda hasi. Yesu ntiyageze agenda gusenga bahaye bamubona. Nkabirya bunyine abantu barimo arimo kwamagatira ibitabo na za bindi, akajagira akazagenda atanga amatangazo ngo tugiye gusenga, kugira ngo bamubone, bamwite umusenzi, nyamara atariwe, ari uwo kwifatira abantu. Yesu ngo yageze agenda badahaye bamubona, akikoza mu kagezi Gedroni, akazamuka umusozi wa Elayoni, akarenga mu iramba, ngo akarara aganira na Data. Duheze Data icyubahiro, haleluya! Akarara aganira n'Imana. Nicyo gituma itakibaganiriza, nuko mwabigize ibisanzwe ngo nuja gusenga abantu bose babibone. Aho umudahaye asengera ngo abantu bose yomongana, abantu bose bumve. Yesu ngo nimuvuge ngo Bwana asifiwe. Yesu ngo akazamuka, ngo akicara mu irango ry'umusozi, ngo agatarama, akabwira Data ngo: "Niriwe mu gisagara ndimo nganira n'abantu, mbaye nganira n'Abayuda, mpaye nkiza ibimuga, bipfa amatwi bihaye vyumva, ngo imbaraga, hari imbaraga yapungutse, ngo nongeye kandi kuza kugusaba ngo untize imbaraga z'ejo, kandi izo mbaraga ndashaka ngo uzimpe mu ibanga. Ndashaka ngo izo mbaraga uzimpe mu ibanga." Mu gitondo kare kare, mu museke, urusake ruhaye rubika, Yesu ngo akamanuka, kandi baje kumubona ngo bakamubonera mu gisagara hagati, bakagira ngo nawe yaraye mu bana, naho yaraye aganira na Data. Twese Data icyubahiro, haleluya, haleluya! Ariko bari mu kumbabaza. Yamara akamayiterera ngo wowe ihuze utukura, ihuze itukura niryo zina ryawe. Iyo twataramye, data azaganira akavuga n'amazina, apana ngo wowe w'umwenda utukura, nguriya wera, nguriya wadefurije. Oya ye, data si uko azavuga. Mbese data icyubahiro, haleluya, si uko azavuga, aratuza, azi n'amazina. Umunsi yahamagara Samweli, yaramubwiye ngo: "Samweli we." Gituma itavuze ngo wa muhungu. Iratuza, ikamenya n'amazina. Evangeliste, irakuzi, ikamenya n'izina ryawe. Ntibovuga ngo wa mupapa wambaye ikoti ryera. Oya, Yabwiye Yeremiya ngo: "Yeremiya we," ngo, "nakumenye ntarakurema," ngo, "kwezi utaravuka," ngo, "ngushirireho umwana." Imana yatumenye tukiri isoro mu nda za ba mama, imenye n'amazina bazatwita. Twese data icyubahiro, haleluya. Tapari de la Fosta. Alima de la Grace. Muririmbyi yaravuze ngo iratoze Izina, amazina yacu, iratuzi izina, amazina yacu. Iratuzi izina, amazina yacu, iratuzi izina, amazina yacu. Mbese data icyubahiro, haleluya, iratuzi, iranzi izi ni izina ryaje. Ntiyovuga ngo uriya mugabo wambaye karuvati, uyaye, n'uriya mugabo Nsengiyumva, izi zina ryaje. Niba zo zavuga ngo wa mumama ufite agakoti, agakanzu gatukura, uzange guhaguruka. Uzange mupaka bavuga izina. Woo! Woo! Haleluya. Nongonesa sasa rohoni wangu, karibu naye ninatulia. Reka babwire Yesu, tubaze Yesu icyubahiro, haleluya. Bazamukana na Petero na Yohana na Yakobo kwenye mulima wa ugeuko, bakaza babwira ngo uyu munsi akaza agatekereza ngo uyu munsi muramenya bushasha, munzi kuba mwene Mariya na Yosefu, uyu munsi murongera mumbone bushasha. Iyo twasenze, iyo twagiye mu masengesho, tukaja mu byicaro by'amasengesho, tuza twongera guhishurirwa Yesu bushasha. Kurya Yesu icyubahiro, haleluya, tuza twongera guhishurirwa Yesu bushasha. Igituma atabakomeje kuba Yesu mushasha mu buzima bwawe nuko utagira ikibanza cyo kuja kuganiriramo nawe, ngo bashike muri cya kibanza, ngo atangira kubaganirira, ngo atangire kubaganirira. Kuri uwo musozi habaye ibintu bine. Ijambo rya mbere ngo yamahinduka, yambura wa mubiri wo kwa Mariya na Yosefu, ngo abereke ubwiza. Burya twageza turirimba muri cantique ngo wasizo bwiza warufite mu ijuru ubwo wazaga mu isi, no mu ivuka ryawe ntahantu hariho agotunga mbere icyo rero. Haleluya! Yesu ngo agarura bwa bwiza yambuye wa musaja guca mu nda ya Mariya, ngo hari umubiri yari yambuye w'ubumana, ngo aza kwambara akamero k'imbata. Uwo munsi ngo arawugaragarana, ngo arawambara. Yesu yasize ubwiza mu ijoro n'igitaramo cyari gishushe, abamarayika bacuranga indirimbo zimaze agahozo, bamucuranga imisumari burya. Umwemere. Semeni haleluya! Haleluya. Yesu ngo abereke ubwiza yari yarasize mu ijuru, arababwira ngo: "Mwari mumenyereye umubiri wanje uyu twahoranaga namwe, wa wundi wavuye mu nda ya Mariya." Kandi uwo ngo yari yawitije. Hari ibintu Yesu yitije muri iyi si kugira ngo agere ku ntego. Icya mbere, ngo yitije umubiri wo mu nda ya Mariya, ngo yambura umubiri w'ubwiza bwe arawusiga. Uwo munsi ngo awereka Petero na Yohana na Yakobo kwenye murima wa Ugeuka, ngo abereke ubundi bwiza. Rwose Data icyubahiro, haleluya! Ngo abereke ubundi bwiza. Ubwo bwiza buza bubona abagabo bataramye, ubwo bwiza buza bubona ababyeyi bataramye. Ubwo bwiza nta wundi wo bubona keretse umuntu uri mu masengesho, niwe uza ubona ubwo bwiza bwa Yesu. Amen. Amen. Ijambo rya kabiri, ngo yari yambaye ikanzu y'itayigira n'umusona yari amenyereye, ngo ntiyageze inahindurwa. Kwa Yosefu hari abakene, ntiyagiraga n'umwenda, ngo agaragara n'indi myenda yera. Yesu ngo agaragara mu yindi myenda yera. Amen. Amen. Ngo baraguma baramwitegereza. Ijambo rya gatatu, ngo agaragarana na Mose na Eliya, abagabo bari barapfuye, ngo baze ari ibyitegererezo. Mose ngo yaje ari icyitegererezo kivuga ngo abapfuriye muri Kristo Yesu ngo nabo bazongera kandi babeho. Amen. Amen. Eliya ngo yari icyitegererezo cy'itorero, ngo rizozamuka ridaciye mu rupfu, kuko ngo haje igare ry'umuriro ari kumwe na Elisa, ngo riramurengeza. Uwo munsi ngo bagaragarana na Yesu, Yesu ngo ahagaze hagati yabo, ngo bahaye bagenda baganira. Ikindi cya kabiri cyari kibazanye, ngo bari baje kumubwira ngo: "Itegura, igihe cyawe cyo kuva mu isi kirageze." Bari bamuzaniye message yo mu ijuru yo kumubwira ngo: "Itegura, igihe cyo gupfa kwawe ngo kirageze, ugiye kwimurwa." Yohana na Yakobo na Petero bamureba. Ijambo ryabaye finale, ngo mu ijuru hava ijwi. Nimuvuge ngo ijwi. Ngo bararyumva. Dufite abantu batarumva ijwi rya Yesu. Icampa mukumva ijwi rya Yesu muri uyu mugoroba, ngo mwumve ijwi. Haleluya! Ngo mu ijuru hava ijwi riramuhamya, riravuga ngo: "Nguyu mwana wanjye nkunda kandi nkamwubaha, ngo nimumwumvire." Iryo jwi ry'Imana ryahamije Yesu kabiri. Wa munsi kandi ngo apfukamye muri Yorodani, Yohana amaze kumusukaho amazi, ngo Umwuka Wera uramanuka umeze nk'inuma, ngo uraza umwicara hejuru. Nyuma ngo haza ijwi riramuhamya, riravuga ngo: "Nguyu mwana wanje nkunda, ngo mwese nimumwubahe." Petero ngo yamahahamuka kuri wa musozi, ngo yamabwira Yesu, kandi nta mupanga yari afite, ariko Yesu yabonetse aza apangura imipanga, iza yamipanguka mu mutwe. Petero yamapanguka, yamavuga ngo: "Ngiye kubaka," nta n'igipanga yajanye ku musozi. Ametutoa mbali, ametutoa mbali, huyu Yesu Ametutoa mbali. Ametutoa mbali, ametutoa mbali, huyu Yesu. Ametutoa Umunsi umwe naramwumvise Yesu, mwumvise kenshi, ariko nashatse kuvuga umunsi umwe naramwumvise Yesu. Aya matwi yanje yaramwumvise, nicyo gituma muza mubona twicara tuzunguruka. Yesu arampamagara. Nicyo gituma nari mbabwiye ngo hari abantu bari mu gupfa kwikora ibyo bikora, batigeze bumva ijwi rya Yesu, bakagira ngo mu gisirimba hari. Nta jwi riba mu gisirimba. Reka mbabwire, Bwana asifiwe. Amen. Wa munsi wa Eliya muri bwa buvumo, ngo yabajije, ngo yama yumva umuyaga w'ikiruba ngo uraza, ati: "Numvise Imana." Bene biryaga muri mukama ngo nibavuze ibyuma ngo n'amapendo, ngo biruke, ngo Imana simwiba, simurya, simwiba. Oya ye, burya si burya nta Mana ibamo, habamo ubugenge n'amarangamutima. Haleluya! Ametalesai ngo mare ngo yumva guhinda kw'inkuba ko zirakubita, ngo imirambo ziraravya. Eliya ati: "N'umugumu harimo Imana." Nta jwi ry'Imana ryari riri. Umwanya ngo haza umuriro uratwika, ati: "N'umu harimo Imana." Ugasanga nta Mana. Ngo mu mwanya ngo haza ijwi ry'ituza. Ndatekereza ko ariho uyu muririmbyi yahimbye indirimbo, aravuga ngo: "Nongoneze sasa ni wangu wewe." Umva Imana. Mana we, toa nanitia baraka zangu, Mana we. Mbese bari cyubahiro, haleluya! Eliya ngo yumva Imana iziganira yitonze. Evangeliste we, oye, ntiziza mu mirindi ngo birutse cyane, simurye. Iziza yitonze kandi ikakuganiriza yitonze, ndetse waba uhawe usakuza ikakubwira ngo: "Banza utuze, iratuganira." Amen. Petero ngo arahaha, amubwira ngo: "Mwami Yesu," ngo, "reka dukomeze dutarame," ngo, "gira nshingando," ngo, "nubake amazu," ngo, "ndubake imwe yawe," ngo, "nubake n'iya Mose," ngo, "nubake n'iya Eliya." Ibo yama yibagirwa nimba bo baricaye hanze gusa, abandi bakaja mu mazu. Naje ntumbaze. Yesu arababwira ngo: "Nari nkeneye kubibwira, nimuze tumanuke dutahe." Ngo bahaye bamanuka umusozi wa Elayo, ngo arababwira ngo: "Bene aya mabanga ntibaza bayavuga, ngo muyagire ubwiru." Naho mwebwe n'ubu nyine twosirimba umuti wo kwamayiterera ngo ni ukuri kw'Imana nderetswe kinyoma. Oh, haleluya, Yesu! Nguwo Yohana yabanye na Yesu kwenye mlima wa ugeuko, ngo abone ubwiza bwa Yesu. Inshuro ya kabiri yabanye na Yesu, ngo bahaye bafungura kwenye juma la mwisho, muri cya cyumweru cya nyuma Yesu aja kurangiza urugendo rwe rwo mu isi. No Yesu arababwira ngo: "Umwe muri mwebwe ari bungambane." Petero ngo kama ya Petero ngo yari azi ko Yesu, Yohana ngo ari inshuti ya Yesu magana. Yama avuga ngo: "Nta wundi Yesu yobwirira ibanga, twese dukubise mu gihirahiro kandi twese ko turakekana." Aravuze ngo: "Umwe muri mwebwe." Umwe akama areba undi ati: "Yoba ari wewe?" Undi akareba undi te bigaguye ageza avuga ngo: "Muno harimo umuntu ngumeze uko." Batavuze izina, mwese umwe azamakeka mugenzi we, undi agakeka mugenzi we. Ngo amare Petero aramwegera, ngo aramubwira ngo: "Mubaze, mubaze uwo ari we." Ngo yariseguye igituza cya Yesu. Ariko hari abagabo kubera gukundana ngo bageze bicara, Yohana ngo akisegura, ngo akarambika umusaya wo mu gituza cya Yesu, ngo akamwegamira. Icyampa ijoro nawe ukarara wiseguye Kristo. Ni ukuri kw'Imana. Haleluya! Yaramwiseguye. Petero ngo aja mu gutwi kwe, aramubwira ngo: "Mubaze." Yohana nawe ngo yamajana akanwa ku gutwi kwa Yesu gusa: "Se ninde?" Yesu aramubwira ngo: "Duhurize ukuboko ku mbehe, kuko nta kintu yageza amuhisha." Tucaye tuganira ubushuti bwa Yesu na Yohana, tuzobone gutibuka hari mu byahishuriwe Yohana. Amen. Amen. Yohana ari muri ba bandi batatu ngo Yesu amaze gusangira nabo Pasika arababwira ngo: "Tugende, ungenzi ari hafi." Bika mu kagezi Gedroni, bafata hakurya ku musozi wa Elayon, barinjira mu gashamba ka Gethsemane. Ngo bahawe basenga, arabarobanura, ngo arobanura Petero na Yohana na Yakobo, arabatambukana ngo nkaho umuntu yotera ibuye, abandi arabasiga. Ngo amare gushika arababwira ngo: "Dupfukame dusenge." Ngo bahaye basenga, Yesu ngo arahishurirwa, ngo ahishurirwe igikombe cy'imibabaro yari agiye gucamo. Ngo yumva agiye guhindura isengesho ryo gutakira amagara, aravuga ngo: "Sinosenga ndi kumwe n'aba bagabo, Petero na Yohana na Yakobo, ngo bumve amagambo ngiye gusenga nabo." Ngo arabasiga, atera ngo iyindi ntambwe, arapfukama, arasenga. Nimuvuge ngo: "Bwana asifiwe." Hallelujah. Aravuga: "Mana," ngo, "nimba bishoboka, iki gikombe kindenga." Mana ngo irasubira imwongerera imbaraga, ahindura isengesho, aravuga ngo: "Ntibibe kuko nshaka," ngo, "bibe kuko ushaka wowe wenyine gusa." Yohana niwe winjiranye na Yesu mu rukiko rwo kwa Pilato. Buryo bamaze gufata abandi bigishwa, bamaze gufata Yesu ngo bamukubite gutya, abandi bigishwa bose bama biruka, bose barataha bose, ngo hasigara Yohana n'abagore gusa. Baramanuka binjira mu rukiko rwo kwa Pilato, aho Yesu yarahaye asamba kwa Pilato. Yohana yaramuhagaze iruhande. Yinjira mu rukiko rwa Herode, agaruka kwa Pilato, Yohana amuhagaze iruhande. Aho yatsinzwe n'urubanza kandi nta kibi yakoze, ngo bamukubita bakora, Yohana amuhagaze iruhande. Bamwambika ikamba ry'amahwa, Yohana amuhagaze iruhande. Bamukorera umusaraba, Yohana amuhagaze iruhande. Ngo bamushorere, Yohana amuje inyuma. Baragenda ngo bagere ku musaraba, bamaze kumubamba. Mu magambo 7 Yesu yavugiye ku musaraba agiye gucika, Yohana niwe mwigishwa Yesu yaraze, abandi ntibarazwe. Niwe mwigisha Yesu yaraze. Aravuga ngo: "Mubyeyi, dore umwana, nawe mwana, dore umubyeyi." Ngo amuraga nyina Mariya. Yesu aracikana, arahambwa, ngo azuke yiyereka abigishwa. Ngiye gusoza. Njyewe Yesu yarantangaje. Bwana asifiwe. Amen. Yarahaye amacomoka, ngo akamacomoka mu nzu zikinze. Abandi ngo babe bagenda, bariya bakiriyope bagiye Emausi, ngo yamahagarara hagati yabo, atangira kujana nabo. Ntibabonye aho yaturutse, ntibabonye aho ahaye, yamatangira kujana nabo, ngo agenda aganira nabo. Abagore ngo bikoze hariya bati: "Twamubonye." Bose bazana amakuru, barayahuza, ngo binjira mu nzu, ngo bahaye baganira amakuru. Muvuga ngo: "Bwana asifiwe." Yesu arababonekera, ngo aza mu nzu ikinze. Bama bashabuka ngo: "Turashize." Yesu arabwira ngo: "Simufite ubwoba bw'iki? Ko muri umuzimu?" Ngo abereka za nkovu zo mu biganza, izo umuririmbyi yavuze ngo: "Kandi inkovu z'imberere ngo azaza zikiriho," ngo kandi abamucumise bose ngo bazazinezerererwa. Ngo arengeza umwambaro, wabereka ya nkovu yo mu rubavu rya ryacumu rya wa musirikare w'Umuroma yari yamucumise. Ngo baranezerwa, baravuga ngo: "Ni ukuri, ni Umwami Yesu, uyu ni Umwami Yesu." Bwa nyuma ngo yiyereka Petero na Yohana na Yakobo na Andereya na Zebedayo, ngo bahaye baroba, ngo bakesheje ijoro nta kintu bafashe. Ngo arangiza arabwira ngo: "Se ko mumeze mute? Hari icyo mwafashe?" Baravuga batoya. Aravuga: "Nimusubize urushundura iburyo." Baramubwira ngo: "Abantu baza bafata injanga nijoro, ifi nijoro, ku manywa izuba riva, uko zagiye zahunze." Ati: "Nimubigaragaze." Ngo bari bataramenya uwo barimo. Ati: "Reka dupfe kubikora." Ngo baterere, bafata ifi nijoro. Ngo arangiza arabibwira. Amen. Amen. Abwira Petero ngo: "Ese urankunda kurusha?" Petero atoya: "Mwami Yesu, uzi ko ngukunda." Yamubajije inshuro 3. Ngo arangize aramubwira ngo: "Igihe kirageze, Petero, ngo ubwo ugiye kuja ahantu bazagenda bagukenyeje, ngo nibamara bakujane bahakushire." Yaramubwiye urupfu. Yohana ngo aturuke inyuma ye. Petero aramubaza ngo: "Ese uyiwe?" Yesu aravuga ngo: "Se novuga ngo ntagapfe bitwaye iki?" Inkuru yamba igenda ngo Yesu yavuze ngo Yohana ntagapfe, ngo ntazapfa. Kandi nyina niko yaravuze, atoya siko mvuze, ariko niko yaravuze. Ngo arangize abigishwa barapfa bose, hasigara Yohana. Yohana baravuga ngo: "Ese tumwicishe iki?" Mwovuga ngo: "Bwana asifiwe." Amen. Yohana niki gikwiriye? Ni uruhe rupfu rwomwica? Bamwe barabambwe ba Petero, abandi bababaza impu, abandi babicishije imishale, abandi babicishije amahiri. Yohana baravuga ngo: "Tuje kumwicisha urupfu rwo ku karwa ka Patimo." Inyigisho za Bibiliya nizo zazivuga, ntibyanditswe muri Bibiliya ngo baramutogosa mu ngungura y'amavuta, barapfundikira, ariko ngo yari ariho icyo Imana yamuvuzeho, icyo Yesu yari yamuvuzeho. Wa munsi Petero avuze ngo: "Ese uriya we?" Bwana asifiwe. Hallelujah. Niba hariho icyo ijuru ryakuvuzeho, naho twanyura mu bimeze nk'imiriro, ariko ntituzasha. Yari ariho ijambo Yesu yamuvuzeho. Ngo barangize bose baravugana ngo tujye kumuta ku karwa ka Patimo. Akarwa ka Patimo kari kariho imfunishi. Ijambo rya mbere ngo hari hagati y'inzu y'amazi y'ikiyaga, baravuga ngo azicwa n'imbeho. Ijambo rya kabiri baravuga ngo azicwa n'irungu, nta bantu bazaba bavugana nawe. Ijambo rya gatatu baravuga ngo azicwa n'inzara, ntawe uzamugaburira. Ndetse ngo habaga amabuye y'inzara akabamo inzoka zifite isumu yica ubusambo, azakomwa n'inzoka apfe. Ibyo byose ntiyazabura icyica Yohana, ariko ngo bibagirwa kimwe, ngo bibagirwa kuko Yesu yamuvuzeho. Haleluya! Ngo bibagirwa kuko Yesu yamuvuzeho. Nimba hariho icyo Yesu yakuvuzeho, humura. Inzoka ngo zizamukoma, cyangwa yicwe n'inzara, cyangwa yicwe n'irungu, cyangwa yicwe n'imbeho, cyangwa yicwe, cyangwa yicwe. Ngo basiga kamwe kabihishe, ngo bibagirwa kuko Yesu yamuvuzeho. Ngo ese uyiwe novuga ngo akomeze azabeho? Petero we, bigutwaye iki? Nako ngako. Nimba hariho kamwe Yesu yakuvuzeho, komera ku cyo Imana yavuze. Ayandi makuru yose ni ibihuha, ntacyo bizagutwara. Yego. Yohana ngo yamaceceka, baramujana ngo ashike ku karwa ka Patimo, aratarama. Ndashoje, tuzinjira muri ariya makanisa. Ngo yinjira mu gitaramo da, ngo ataramira ku magambo abiri. Ijambo rya mbere ngo aravuga ngo: "Ese abacu ko bararangije urugendo rwo muri iyi si, ngo twakoranye umurimo w'Imana?" Ah, haleluya! Aravuga ngo abo batabarutse basohoje icyo Yesu yabavuzeho. Ngo hakuwazia mateso ya Patmos, ntiyigeze atekereza ku mibabaro ya Patimo, ngo yinjira mu gitaramo. Abantu benshi bari mu gutinda ku bibazo byabo. Aravuga ati: "Gute abacu batabarutse?" Ngo yamasubira mu mpfu zabo, bariko bapfaga hayabona, ariko aravuga ngo bapfuye nk'abagabo, ubwo batapfuye bihakanye umwami wacu, bapfuye nk'abagabo. Ijambo rya kabiri ngo aratekereza, aravuga ngo bo bararuhutse, bari kumwe n'umwami Yesu, ngo ni jewe usigaye, jewe nzobona Yesu ryari? Ngo ari muri ibyo bitekerezo, muvuge ngo ari muri ibyo bitekerezo. Muri ibyo bitekerezo. Ngo ijuru rirakinguka. Haleluya! Bibiliya iravuga ngo ijuru rirakinguka. Aha mu gice cya mbere yaranditse, aravuga ngo mu munsi w'umwami ngo maze mba mu mwuka. Yesu icyubahiro, haleluya! Hallelujah. Aravuga ngo mu munsi w'umwami ngo mba mu mwuka. Aho tekereza ihari yari arimo, bavuze ngo inzoka zimukome, cyangwa yicwe n'irungu, cyangwa zicwe n'inzara, ariko ijuru ngo riramusura. Aravuga ngo mu munsi w'umwami ngo mba mu mwuka. Reka mbifurize uyu mugoroba kuba mu mwuka wa Yesu. Amen. Ijuru rya Yesu ngo rirakinguka. Wirira Yohana, wirira. Dore intare Naho we. umuryango wa Yuda yaranesheje, awumbura icyo gitabo. Marayika arabaza ati: "Ninde wabumbura icyo gitabo?" Ntiyagira uwabishobora, bituma Yohana arira. Mbese Imana icyubahiro, haleluya! Narinisha we mu mibabaro, mu irungu, bamuhebye, bavuze ngo yapfuye, ariko ngo aje kuvuga, aravuga ngo mu munsi umwe ngo mba mu mwuka nezese icyubahiro. Haleluya! Haleluya! Mu munsi w'Umwami mba mu mwuka. Amaze mwene Zebedayo arerekwa, hapana bya bindi by'inka, hapana bya bindi by'inka. Mwene Zebedayo arerekwa bya kweri kweri. Yaragira ngo niwe Yohana na Yesaya, ngo nibo bagabo ba mbere bari bagira ijisho rizi kurangiza kure ryo kwerekwa. Baza babagereranya n'ikizu, inyunda iziguruka ikagenda ikarenga iriya, ikizu kikarenga iriya, ariko kikabona umwana w'inkoko mutoya muturage uri aha hasi, kikihika kikamutora. Ijisho rya Yohana ryarinjiye neza. Niwo muntu wa mbere weretswe Yesu muri umirere. Isura ya mbere ya Yohana aravuga ngo mbere na mbere ngo hariho Jambo, ngo kandi uwo Jambo yari Imana, ngo kandi uwo Jambo yahoranye n'Imana, ngo mu byaremwe byose ngo nta na kimwe kitaremwe nawe. Mbese Data icyubahiro. Haleluya! Haleluya! Kuko ijisho rye ry'ubuhanuzi ryageza ryo kwereka ryageza ryinjira iriya, rigasesera, rigasesangura ibintu n'ibindi. Hana ya yandi baramukiruka akazazunguruka agareba icyo bazanye, maboko yagarutse gutyo. Yohana ngo aryamye ku karwa ka Patimo, ijuru ngo riramukingukira, amaze ngo bamumuke, ngo yumve ijwi rimuhumuriza riramubwira ngo humura Yohana we, ngo nari narapfuye. Amen. Amen. Ngo nigeze gupfa. Ndi wayivuga ngo sizosubira umbone ryari? Ngo riramubwira ngo Yohana we, nigeze gupfa, ariko none ngo dore ndiho, ntituzadupfa. Haleluya! Riramubwira ngo dore ndiho, ngo kandi ndi muzima, ngo ni Alfa na Omega, ngo ndi uwa mbere kandi ndi uw'iherezo. Amen. Amen. Ngo yikubita hasi nk'upfuye, ukuboko kw'Imana ngo kwa Yesu ngo kumukora, byuka gira tuganire. Urashaka kuganira na Yesu? Genda uje gutarama. Nimba ushaka kuganira na Yesu, uje mu gitaramo cyawe wiherere, apana cya kindi ngo nibasubizemo ngo tubyine ngo dukore ngo gahunda. Nta gahunda. Yohana yaza ayikora gusa yicaye ku ibuye ku karwa ka Patimo, hari ku mabuye, nta ntebe yari afite, ngo aragenda gusa yicara ku ibuye, ngo atarama igitaramo cyo gutekereza. Aravuga ngo ese ba Petero ko bapfuye n'aba Batoromayo, nimuvuge ngo Bwana asifuye, ngo bo bakaba bararuhutse, ese ukunze asubira mbabone dutaramane? Niko yaza yibaza ngo ese ukunze asubira mbabone dutaramane, ngo yibuka ubutumwa bavuganye na ba Petero. Haleluya! Haleluya! Ngo ese ukunze asubira mbabone de Paris de la France. Hari igitanda cy'ubugingo manisheni. Icyo gitondo kizaba gihebuje, kizabamo igitaramo, kizataramamo n'abera bose, kizaba kiyobowe n'Uwera. Indirimbo zizaririmbwa muri icyo gitondo, niya Mose, niyo Mwana w'Intama. Tuzaririmba, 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 tuzaririmba izabanesheje. Tuzaririmba, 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 tuzaririmba Yesu fire. Wese Mana icyubahiro. Haleluya! Yes, hallelujah. Mfite amatsiko y'umunsi no kuzaba muri icyo gitaramo, nkabona we nkabo na Yesu bwa mbere, intwari zanesheje isi. Abo. Ngo atangaye gutekereza ngo ba Petero bararuhutse, igitaramo cyabo bagisoje, noneho bataramanye n'Umwami Yesu. Ate se njyewe nzotaramana na Yesu ryari? Muvuge ngo Bwana asifiwe. Hallelujah. Habari de la fosara, njyewe nzotaramana na Yesu ryari? Hallelujah. Ibaze nawe, wowe uzotaramana na Yesu ryari? Ko bene data bavuze ngo Yesu yaravuze ngo ngiye kubategurira ahanyu, ngo aho nzaba namwe niho muzaba. Ati bo basoje urugendo rwabo, baricaranye na Yesu, none baregamiranye ko baraganira. Naho njyewe imibabaro ndimo. Ijwi riramubwira ngo humura, ndacariho, nari narapfuye ariko ndi muzima. Yohana ngo aje kwandika, aravuga ngo hariya mu isura ya mbere, aravuga ngo njyewe Yohana mwene so, agiye kwandikira amatorero arindwi, niryo nsozera ijoro ryose ubone kwinjiramo, ngo dusangiye amakuba, amen. Amen. Ngo tugasangira n'ubwami. Amen. Haleluya! Aravuga ngo dusangiye amakuba, abakirisitu dusangiye amakuba, ariko kandi dusangiye n'ubwami. Amen. Ngo ubwo nari ku kirwa cyitwa Patimo, ngo bampora ijambo ry'Imana no guhamya kwiza, ngo mu munsi w'Umwami mba mu mwuka, ngo nikasikia sauti nyuma yangu. Siko mwageza muririmba nikasikia sauti kubwa nyala, Bibaza ngo ku nyuma yangu, ngo yumva ijwi rinini nk'iry'impala, ngo ahindukire gutya, reka ndeke ntavuga Yesu, ngo yamabona ibitereko by'amatabaza birindwi, ngo abona umugabo bihagaze hagati. Ah, haleluya! Ariko mwene Zebedayo yarabonye ye. Nimumumpere icyubahiro ba haleluya! Amen. Imana ibamfashirize, Imana ibampere umugisha. De farine la posa, ngo abone ibitereko by'amatabaza birindwi, ariyo matorero arindwi yo muri Efeso, ngo abone umuntu ubihagaze hagati, ngo afite inyenyeri zirindwi mu kuboko, ngo ahaye abigendagendamo ya ani ni Yesu, ngo ahaye akora visite mu matorero. Yesu aza yicara asuzuma itorero, ku manywa aza asuzuma itorero, mu gitondo agasuzuma itorero, nimugoroba agasuzuma itorero. Mbese si icyubahiro? Haleluya! Baramubona agendagenda. Itorero ni wewe, sigerizo deza ni wewe. Yesu ari mu kugusura. Ibaze nimba Yesu ari mu kugusura mu gitondo, nimba aza gusura ku manywa, nimba aza asura iwawe nimugoroba, ngo abone akaragendagenda. Tuzaririmba, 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 izabanesheje. Tuzaririmba, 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 izabanesheje. Reka dusengere ijambo, Imana ibapera umugisha. Tuzumva Yesu, tuzumva Yesu, ndamubatuye weze si icyubahiro. Haleluya! Ah, haleluya! La part Mana urakomeye. Hallelujah. Bela sobela. Hallelujah. Wuzuye ububasha n'ubutware n'icyubahiro. Sandiko uyu mugoroba utugiriye neza, sandiko ari wowe utuganirije, ubwiza bwawe bukaba bubanye natwe, sandiko ari wowe uzobana natwe iyi minsi turayikuragije, tukinguye amateraniro uyu munsi, ariko uzakomeza utunezeze ku bwa Yesu. Amen.